pitié. Ô Christ, prends pitié. Sainte Marie, Mère de Dieu. Ô tous les saints, priez pour nous. Et Joseph, son époux. Ô tous les saints, priez pour nous. Joachim et Anne. Jean-Baptiste, le précurseur. Seigneur. Marc, Luc et Matthieu. Ô, tous les saints, priez pour nous. Marie-Madeleine. Ô, tous les saints, priez pour nous. Étienne et Barnabé. Témoins de la résurrection. Ignace d'Antioche et Laurent. Ô, tous les saints, priez pour nous. Perpétue et Félicité. Blandine, martyr de tous les temps. Irénée et Athanase. Ô, tous les saints, priez pour nous. Ambroise et Augustin. Ô, tous les saints, priez pour nous. Léon et Grégoire. Gardien de l'unité. Basile de Césarée. Benoît et Martin. Ô, tous les saints, priez pour nous. Antoine et Bruno. Ô, tous les saints, priez pour nous. Bernard de Clairvaux. Ô, et tous les moines chercheurs de Dieu. François et Dominique. Ô, tous les saints, priez pour nous. Antoine de Padoue.
fermiers, comme serviteurs de l'unité. Imana mu 1847 afite imyaka 24 numubikira nyine Papa Yohani Paulo wa kabiri yashyize mu barimu ba Kiliziya cyangwa se Docteur de l'Église muri cyo kigi muri kiganiro tugiye kugaruka kuri uyu umutagatifu ndetse wageze mu Rwanda turareba urwego rw'abatagatifu ni rwego ruhagaze rute rumeze rute barangwa n'iki ese kwitwa umwarimu umwarimu muri Kiliziya Gatolika bisobanuye iki turareba icyo ibi bisigazwa cyangwa se uyu muhango usobanuye ku bakristo Gatolika haba se aba mu Rwanda ndetse no ku isi muri rusange muri kiganiro ntabwo ndi genyine ndi kumwe na mugenzi wanjye Ernest Munyaneza Ernest waramutse Naramutse ndaramutse abanyarwanda mu bice bitandukanye by'igihugu turizera ko mwaramutse neza kandi ko mumeze neza turizera kandi ko gahunda murimo zigenda neza ibyo mukora bari muri business zitandukanye bari mu ngendo ziva hamwe zijya handi mwese turizera ko mumeze neza hanyuma abanyarwanda mu majyepfo majyaruguru uburengerazuba burasirazuba umujyi wa Kigali ndetse natwumva ari mu mahanga banyuze kuri FM banyuze ku rubuga rwacu rwa internet ni isango.rw/rawa/none badukurikiye banyuze kuri application ya TuneIn namwe ngira ngo muraza kuduha ibitekerezo muri ikiganiro Jira amaze kubabwira turaza kugaruka kubirebana n'urwego rw'ubutagatifu ikigenderwaho kugira ngo umuntu w'umutagatifu nike se bigenda bite ngira ngo ibyo byose abantu benshi bakunda kubyibaza abantu benshi barabyibaza babibaza bati bigenda bite turaza kumenya ese umuntu ashobora kuba umutagatifu akiri ku isi ibyo byose ni ibintu abantu bibaza ibyo nge nibaza nawe wibaza n'undi yibaza ibingibi turabishingira n'ubundi kuri ransanganyamatsiko Jira amaze kuvuga ya Thérèse umwana Yesu cyangwa se Saint Thérèse de Lisieux cyangwa se nanone Saint Thérèse de l'Enfant Jésus turaza kubanamo muraza gusobanuza ibyo mutumva turi hamwe n'ubundi nabaza kudufasha kurushaho gusobanukirwa n'ibyerekeranye n'ubutagatifu muri Kiliziya Gatolika nanone by'umwihariko turaza gufatira urugero turaza gushingira kuri uyu nguyu Saint Thérèse de Lisieux nanone ibitekerezo byanyu namwe muraza musobanuza ibyo mutumva kubijyanye no butagatifu ngira ngo Jire twakakira umutumirwa wacu tugeta dutangira ikiganiro nyirizina muri studio rero turi kumwe na Padiri Leo de Gare nigena akaba ariwe ugiye kudufasha muri iki kiganiro kugira ngo tubashe gusobanukirwa ibigendanye nyine n'insanganyamatsiko tumaze kubagezaho tubahaye ikaze Murakoze. Turanabwira ko Padiri uyu nguyu yanditse ibitabo bitandukanye harimo n'icyo yise abato nabo baba batagatifu. Icyo ngicyo ni kimwe mu bintu n'ubundi bishobora kuza kukumvisha ko n'ubundi aza kugufasha gusobanukirwa ibyerekeranye n'ubutagatifu. Ngira ngo Ernest koko uyu nguyu Teresa w'umwana Yezu kuko yashyizwe ku rutonde rw'abatagatifu afite imyaka mike. Afite imyaka 24 niba ntibeshye ariko Padiri araza kubidufashamo n'ubundi none Padiri wenda mu magambo se asa naho avunaguye dushobora kunyura mu ncamake y'amateka ya Teresa w'umwana Yezu kugira ngo tubashe kwinjira mu kiganiro nyirizina nibyo murakoze mutagatifu Teresa w'umwana Yezu ni umutagatifu wavuba ahangaha kuko yavutse umunsi ukurikira ubunane ku itariki ya kabiri mutarama mu mwaka w'1873 73 yitaba Imana ku itariki 30 Nzeri ukwezi kwa 9 1897 Lisieux yari afite rero imyaka 24 mutagatifu Teresa w'umwana Yezu numwe mu batagatifu bakundwa cyane ku isi ndetse n'abapapa bagiye bamuvugaho byinshi bagiye bamugaragaza
kugira ngo abakristo kugira ngo kiliziya ibashe kumwisunga ingero twavuga ni nka papa Pio wa 10 wagize ati Teresa wirizye nimena mu batagatifu bo mu bihe byacu na papa Pio wa 11 na wakagira ati ari nawe wanamushyize mu rwego rw'abahire n'urw'abatagatifu amwita inyenyeri y'ubupapa bwe papa Benedito wa 15 yari yaravuze ko Teresa ari umwari uboneye kandi w'ukuri mu kwigisha inzira y'umukiro naho papa Pio wa 12 ati imbaraga za mutagatifu Teresa nuko yashoboye kwinjirira mu mutima w'ivanjiri ubwo yashaka kuvuga urukundo mutagatifu Teresa rero umwana Yesu umupapa n'umutagatifu urangwa kuko n'urukundo kuko muri iyo myaka 24 gusa yamaze yaranzwe n'urukundo urukundo nyarukundo ngira ngo wenda twahita tuna heraho tubaza tuti mbese padi buriya ku inzego zingahe z'abatagatifu se bagira inzego ese umuntu kugira ngo abe umutagatifu bigenda bite kugira ngo wenda tuvire ruhande nje wenda mbere yuko tujya kuri icyo ndashaka gusaba padi urukundo nyarukundo tumubwire mutunyurire mu buzima ku isi bwa Teresa imibanire n'abandi bantu icyagaragaza urwo rukundo kugira ngo nubundi abantu bumve bagerageze kubihuza nubundi n'ubuzima babamo hano ku isi kugira ngo babaye bamufata nk'icyitegererezo urukundo rwe rwari rumeze ruterwe mbese ku buryo nyine turwumva urwo rwanatumye w'umutagatifu ibikorwa bitangaje murakoze urukundo nyarukundo ni urukundo rwitangira abandi yabashije kumva neza ivanjiri hamwe bavuga urukundo ivanjiri y'urukundo akitangira abandi akagira urukundo rutaronda rutironda akagira urukundo rutuma ava mu byo arimo agafasha mugenzi we yakundaga kuvuga ko mutuntu duto duto mutuntu duto duto ariho yitagatifuriza kandi akunda kugaragaza ko ashaka kuba koko nk'ururabo rwiza nk'uko tujya tubivuga mu isengesho tuvuga rya kibeho nk'ururabo rwiza ruhumurira bose na hose yashakaga rero kugaragaza urukundo imbuto z'urukundo zikagenda zigaragara ntabwo ari rwa rukundo rwikunda ahubwo ni urukundo rwitanga urukundo rugera kuri bose ngira ngo mu nyandiko zimwe na zimwe ze nagerageje gusoma cyangwa nagerageje gusoma n'ubundi icyo avuga ko ku rwo rukundo ugenda urwumva mu rukundo rwe n'urukundo no gukundisha abantu Imana ngira ngo ahangaha rero turaza kugenda twungurana ibitekerezo hari nkaho yavuze ati kuri ubu ngubu isi iragenda itera imbere abantu kugira ngo bagere ahantu runaka hisumbuye barasabwa esanseri hanyuma ati njye abakire kuri uyu munsi ntabwo bakigendera kuri esikariye ariko njye nahisemo imwe mu nzira n'ubundi zigororotse kandi zigera ako kanya aho nshaka kugera ni ukuvuga ngo ni ukunyura muri Yesu Kristo hanyuma akagera ku Mana ni zimwe mu nyandiko yagiye avuga n'ubundi avuga ko n'ubundi urukundo rwe atari nk'uko padiri abivuze asabwa gukunda bagenzi be hafi nk'uko yikunda kuko yanavugaga ati nkurikije uko Imana idukunda nanjye nkwiye gukunda abantu cyangwa se nkwiye gukunda Imana ku rwego nk'urwo ngurwo cyangwa se ku rwego rwisumbuye hari n'ahantu yavuze ko we atarabasha kugera ku rukundo Imana ikunda abantu yego hanyuma twaza kuri cya kindi cyawe Jire tugakomeza n'ikiganiro reka tugaruka wa mugani ku rwego rw'abatagatifu umuntu ajya mu rwego rw'abatagatifu bigenze bite n'indi umushyiramo biba byagenze bite nakoze kugira ngo ugere ku rwego rw'abatagatifu ni kiliziya ireba abantu bayo b'intangarugero kugira ngo tubashe kubareberaho tubashe kumva ubutumwa baduha hari bamwe bajya banavuga yuko ubuzima bw'abatagatifu bwigisha nk'uko n'ivanjiri igisha ko ari nk'ivanjiri ya gatanu muzi ko dufite ivanjiri yanditswe n'abantu yanditswe na Matayo Mariko Luka na Yohani n'ubuzima bw'abatagatifu rero nabwo ni ikindi kindi kigisha abantu kuyoboka Imana kugira ngo rero ugere ku kiliziya igushyire muri urwo rwego ubundi kera bigitangira hari ibyo bitaga vox populi ijwi rya rubanda bagira gucya bose bakavuga bati uyu ni abumutagatifu uyu ni umuntu wacu
Kiliziya rero nyuma nibwo yagiye ireba noneho ikabikora muri rusange mu buryo bwimbitse nka kiliziya imwe papa akaba ari we ukora utangaza ubwo butumwa ko umuntu ashyizwe mu rwego rwo koko kwiyambaza no gukurikira mu mibereho ye mu buzima bwe hari intera rero nk'eshatu cyangwa enye kugira ngo umuntu agere kuri urwo rwego rwuzuye rw'ubutagatifu abanza icyiciro cya mbere cyo kugira ngo batangire babyita urubanza batangire kureba ubuzima neza no kwegeranya ibyamuranze byose kugira ngo abe atangi azagere ku rwo rwego abo babita abagaragu b'Imana ubu ngubu na Rugamba Cipriani na Daforoza umugore we bari muri urwo rwego kuko batangiye gushakirwa ibimenyetso kugira ngo babe bashyirwa mu rwego rw'abatagatifu nyuma y'icyo cyiciro rero iyo bamaze gukusanya ibyo byose bizifashishwa bazareberaho ndetse n'ibindi bitangaza n'ubundi buzima bazareberaho kugira ngo umuntu abe intangarugero abe intwari ku buryo kiliziya y'isi yose yamushyira ku rutonde babanza nyine gukora urwo rugendo hanyuma nyuma akajya mu rwego nyuma y'abagaragu b'Imana ajya mu rwego rw'abahire abahire abageze ku cyiciro kindi gikomeye noneho hakaba habateganyijwe ibindi bikorwa bakigenzura bakireba noneho akaba yajya mu rwego rw'abatagatifu nyirizina ibyo byose rero byagiye bibaho bikurikirana mu buzima mu mwaka wa 1993 nibwo handitswe inyandiko ya mbere na papa Yohani wa 15 yandikiye abepiskopi bo mu gihugu cy'Ubufaransa no muri Germania ishyira uko bashyira umuntu mu rwego rwo rw'abatagatifu ibyo bita canonisation gushyira mu rwego rw'abatagatifu rero ryatangiye gukoreshwa n'uwo papa Benedito wa cumi papa Benedito wa munani muhango wo kugira umutagatifu Simeoni ashyirwa muri urwo rwego nibwo bakoze iyo rituwere nibwo bakoze icyo cyici uwo muhango kugira ngo ashyirwe mu rwego rw'abatagatifu ngira ngo birarushaho kugenda bisobanuka padiri mwatangiye mutubwira ati kera habagaho icyitwa ijwi rya rubanda uyu munsi bisa na mwavuga byaba habagaho ushobora gusanga bisa n'ibyavuye ahubwo nanone uyu munsi tukaba umuntu ashobora kuza kongera kwibaza ati se niba ijwi ry'abaturage ryaravuyeho kugira ngo wenda nanone muraza kwinjira muri ibyo bikorwa kiliziya ishobora kureba ikavuga iti uyu muntu uko biri kose kuko abantu benshi muri kiliziya baba bakorera Imana baba bakora ibikorwa niko byakabaye bimeze muratubwira icyakaba icyakashingiwe igishingirwaho n'ubundi murakora urwo rugendo yego nibiki musanga yarakoze ndavuga gute ndabisobanura gute ibikorwa binini uwo muntu aba yarakoze bishobora umuntu yakwita nka condition yego birumvikana izo condition ubundi nyine kuvuga ijwi rya rubanda ntabwo byavuyeho n'ubundi nuko bihindura uburyo babikoramo n'ubundi baba Kristo b'abantu babanye nawe nibo bagenda bamutangaho buhamya bagenda bavuga ibi n'ibi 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 noneho bakabireberaho ubundi ikintu cy'ingenzi bareba ni ukwemera ukwemera kuba kwararanze uwo muntu mu butumwa bwe mu buzima bwe uko yabangana kose ikindi ni ibikorwa by'urukundo ibikorwa by'ubwitange biba byaragiye bimuranga noneho muri ubwo buzima aba yarabayemo bya bikorwa by'ukwemera bya bikorwa by'urukundo ya migenzo mbonezamana ukwemera kwizera urukundo uko yagiye abibamo nibyo bareberaho ni nka yo kriteri noneho bakareba noneho n'uburyo yarangije ubutumwa bwe yarangije ubuzima bwe yari afite mu bo yari kumwe nabo tuvuge nk'urugero nka mutagatifu Tereza w'umwana Yezu yari umukarumelita mu rugo rw'ababikira badasohoka
nibyo bareberagaho uburyo abana n'abavandimwe be aho ngaho muri muri icyo kimwe urugo rugo rwabo uburyo abafasha uburyo aba baganira uburyo aganira nabo uburyo bakorana ubwo butumwa noneho bakamwigiraho ibyo byose rero ibyo bikorwa byo kwemera ibyo bikorwa by'urukundo ni ibikorwa by'ingenzi bigaragaza bareberaho kugira ngo wa muntu ashyirwe mu rwego rw'abatagatifu abe umuntu koko abandi bazajya bareberaho ni nk'indorerwamo abantu bareberaho kugira ngo nabo babashe kugera muri urwo rugendo kuko buriya muri kiliziya hari kiliziya imwe nkuko tubivuga ariko hari iy'abarangije urugendo hari iy'abari mu rugendo n'iri mu isukuriro byose bigize kiliziya imwe twebwe rero ubu ngubu tuba turi muri kiliziya iri mu rugendo kuko tuba tugana kuza twifuza turi mu rugendo rugana mu ijuru hanyuma abatagatifu baba barangije urwo rugendo muri iyo kiliziya abo batagatifu rero baradusabira kugira ngo natwe tuzabakurikire badusabira rero cyangwa natwe tubisunga tureba ibikorwa bagiye bakora tureba uko bagiye bagaragaza ukwemera tureba uko bagiye babaho ibyo ngibyo rero nibyo bituma natwe babatagatifu batubera nk'inzira natwe twacaho kugira ngo tugere ku Mana ntabwo ari bo nzira nyirizina kuko Kristo niwe nzira ukuri n'ubugingo bo tugendana mu rugendo nk'abagiye imbere yacu noneho tukabakurikira ngira ngo ibyo turaza no kubijyamo wenda turaza kubyinjiramo byimbitse by'umwihariko kuko Ernest ngira ngo natangiye ubwo natangiraga ikiganiro nahoze mvuga ko ari abantu benshi bamwiyambaza Tereza w'umwana Yezu ariko se ahangaha agenda yibaza ibisigazwa bya Tereza w'umwana Yezu cyangwa se by'umubiri wa Tereza w'umwana Yezu byageze mu Rwanda bivuze ko buri abatagatifu bose cyangwa ku rutonde rw'abatagatifu batajya bashyingurwa ngo bashyingurwe mu muhango dusanzwe tuzi cyangwa wenda hari bamwe na bamwe murakoze iyo bavuze abatagatifu umutagatifu nyine tumaze kumva umutagatifu ari we uko ari umuntu w'intangarugero umuntu kiliziya ishyira imbere kugira ngo tumwumve twumve uwo ari we noneho tureba ese uwo muntu uwo mutagatifu abaho ate cyangwa abantu tubayeho dute muri rusange burya abantu tuba dukeneye ifashanyigisho tuba dukeneye ibidufasha kugira ngo tugere ku kintu iki n'iki ubuzima bwabo rero buradufasha kugira ngo tubashe kubaho muri uko kwemera tubashe kubaho muri ubwo butumwa muri ubwo buzima noneho umuntu wese nyirizina afite agaciro afite ahabwa n'icyubahiro n'abandi bose n'umuntu wenda utari umutagatifu cyangwa kiziyita ashyize muri urwo rwego turamwubaha iyo rero abaye umutagatifu tumwubaha birenzeho reka mbivuge gutyo muri uko kumwubaha rero twubaha ibyo yakoresheje byose by'umwihariko twubaha umubiri we biba byasigaye cyangwa ibyo yakoresheje nibyo bita mu gifaransa rurike rurike ni ibyo biba byarasigaye ibyo yarakoresheje byose icyo yakozeho cyose nacyo gihabwa agaciro nk'uko nawe tumuha agaciro bivuze ko atari ibishingiye ku mubiri gusa ntabwo ari ibishingiye ku mubiri gusa rimwe na rimwe abantu bashobora kutabyumva ni ibishingiye ku bintu byose kuri we nyirizina ndetse n'ibindi byose yakoresheje cyangwa yakoragaho nk'ubu ngubu buriya ibyo ngibyo by'abatagatifu ibyasigaye bitagatifu relique buriya muri kiliziya gatolika buri alitari yose yahawe umugisha yeguriwe imana yose ibirimo ibyo byasigaye bitagatifu barimo relique ni ukuvuga yuko rero umutagatifu wiyambazwa wese haba hari ibyo bimenyetso biba byarasigaye no muri rwa rugendo rwo kugira ngo asigwe mu batagatifu muri bya byemezo bagenda bakora muri bwa bushakashatsi bagenda bakora bagenda begeranya bya bimenyetso biba byaragiye bigaragara bibiliya yaba yarakoresheje igitabo yaba yarakoresheje imyenda yabaga yarambaye twibuke ko yuko ibyo byasigaye bitagatifu nk'iyo myenda cyangwa ibindi n'ibyanditswe bitagatifu birabivuga
twibuke ko nko mu gitabo cy'Imukamisiri ukuntu byagendekeye Musa ari ku musozi akabwirwa nakuremo inkweto azishyire hariya kuko agiye guhura n'Imana icyo ni ikimenyetso kigaragaza yuko nicyo ni ikindi kimenyetso gitagatifu nk'ubu ngo aba yarakoresheje twibuke ko nko mu evangeli none tubona hamwe handitswe ko ukuntu umugore wari urwaye maze igihe kinini cyane yagize gutya agakora ku mwenda ku gishura cya Yesu Kristo wavaga amaraso agahita akama agahita akira no mu gitabo cyo byakozwe n'intumwa batubwira ukuntu bagendaga bazana abantu abarwayi benshi bakabashyira hariya kugira ngo byibura n'igicucucucu cya Petero cy'intumwa n'ikibacaho baze gukira kandi barakiraga koko noneho na nyuma na kiliziya ihereye kuri izo nyigisho ikajya ifasha abakristo ifasha abantu kugira ngo byayimenyetse bitagatifu bibafashe kugana kwegera Imana ntabwo abo batagatifu cyangwa ibyayimenyetso tubiramya ntabwo tubisenga yego kuko itegeko rya mbere mategeko y'Imana ritubuza gusenga ibigirwamana by'amashusho n'ibyo byose ahubwo ibyo ngibyo bidufasha kumva neza Imana nk'uko n'ubundi mu buzima busanzwe iyo nshaka kumenya umuntu nshobora kwifashisha ifoto ye nshobora kwifashisha ikindi nabona umwambaro uriya nkavuga ni buriya uriya kuko buriya ni wa wundi kubako nzi imyenda yambara nabona uriya icyo byemenyetsero byose ni ibidufasha kugira ngo tugere kumana tuyumve koko nyirizina ngira ngo hari byo tutaza kwinjiramo cyane kuko tuyemerere ndashaka kubaza nanone kandi kabuzo gatoya ku bigendanye n'ibyo bikoresho cyangwa se n'ibyo bisigazwa by'umubiri w'umutagatifu cyangwa se relique hari abantu hano hanze usanga bavuga bati mutubwiye ko muri alitari byanze bikunze hari alitari yahawe umugisha haba harimo relique byibura ese harabibaza bati cyangwa se abashaka kubihuza n'ari amazina yitirirwa amakiliziya ugasanga baravuze bati ubwo kiliziya yitwa Saint Paul harimo Saint Michel harimo byanze bikunze rurike cyangwa se igisigazwa cya mutagatifu cyangwa Pawulo ibyo byabaye makoze niko bigenda burya kiliziya yose yubatswe igiye guhabwa umugisha n'umwepiskopi alitari yegurirwa Imana kuko yegurirwa Imana ni ukuvuga ngo igira n'uwo yisunga mutagatifu bisunga uwo bisunga rero n'uwo nguwo nicyo kimenyetso nyine cy'uko bari kumwe nawe noneho natwe abakristo burya duhabwa amazina y'abatagatifu kugira ngo tumwisunge tumwiyambaze noneho natwe tuzagere mu kirenge muke noneho tube twakwinjira muri ya kiliziya nk'uko nabivuze yabatsinze twese twunze ubumwe Padre ndasa n'uwinjiye cyane mu bintu bijyanye no kwemera ibintu nk'ibyo ngibyo cyangwa kwizera muravuga muti kugira ngo umuntu w'umutagatifu birasaba kubanza gukurikirana uburyo umuntu yabanye n'abandi uburyo yabayeho mu ubuzima bwe ku isi ibikorwa by'ubwitange ibikorwa by'urukundo n'ibindi byiza agiye akora mu mico y'abantu ngo cyane cyane abanyarwanda nibo mvuga kuko twabanye umuntu wapfuye cyangwa apfuye iteka bakunda kugira intuzi yo kumuvugaho ibyiza gusa bakavuga ko yari umuntu mwiza yari ibintu byiza gusa ahangaha ntushobora gusanga hari umuntu ushobora gushyirwa mu rwego rw'abatagatifu kandi nyamara hari n'ibindi bintu yakoraga ariko wa muco w'abanyarwanda wo kudashaka kugaragaza impande zose z'umuntu impande zombi rwiza n'urubi ugasanga hari umuntu urimo wenda hari ibi yakoze ugasanga hari nk'umuntu wicaye azi ibibi umuntu bita umutagatifu yakoze ibyo nyine ni bwa bushishozi bwa kiliziya ni na mpamvu bitari ibintu bahita bakora ako kanya bimara igihe abatagatifu kenshi bimara igihe kinini cyane ni bakeya byagiye bimara igihe gitoya nka mutagatifu Tereza umwana Yesu byamaze igihe gitoya mutagatifu Yohani Pawulo wa kabiri byamaze igihe gitoya na Yohani Pawulo wa kabiri n'abamuzi barabibonye ariko ubundi bimara igihe kinini ni ukuvuga bakora iperereza ryimbitse ni nabyo bakunda ngo abari abo bita les avocats du diable niko bajya bivuga mu gifaransa ni babandi bazana ibyo bimenyetso navuga bivuga neza umuntu ariko bakazana n'ibindi byose bishobora kumuvuga nabi ibyo ngibyo rero
nibyo bashyira hamwe abacamanza abari urukiko abari urukiko urukiko rwa diocese bakava mu rukiko rwa diocese bakajya no mu rundi rukiko murumva rero ko ibintu biva mu nkiko nyinshi cyane kandi bikorwa mu buryo bwimbitse kenshi na babandi ba kandi hakaba n'ibindi bitangaza n'ibimenyetso ibyo ngibyo byose rero nibyo bituma umuntu no bamwandika ku rutonde bakavuga ngo uyu nguye abatagatifu twibuke yuko ntabwo ari abo ngabo banditse ku rutonde gusa ni imbaga itabarika ni ku gitabo cy'ibyahishuriwe Yohani ntumwa kibivuga mutwa 14 ni imbaga itabarika yo mu miryango yose mu byanditswe batubwira ko ni 144 abatabizi neza bakumva ko ari umubare nk'uko twavuga tubivuga ngo 12 igihumbi ni ukuvuga ngo imiryango y'isezerano rya kera isezerano rishya bwikuba igihumbi ni umubare ushyitse ni umubare wuzuye umubare utabarika ni ukuvuga ngo rero ijuru cyangwa abatagatifu ni imbaga itabarika y'abayobotse imana noneho muri abo batagatifu bose niho kiriziya ifata bamwe igashyiraho amazina yabo mu rwego rw'isi yose ariko buriya na diyoseze nabo bajya bagira igice cyabo noneho bakavuga ngo umutagatifu wiyambazwa cyane cyane muri diyoseze nk'ubungubu nk'urugero nk'abahowe imana b'i Bugande hano twebwe mu Rwanda tubahimbaza mu buryo bw'umunsi mukuru ukomeye cyane mu gihe ahandi wenda kure atari ko bimeze kubera ko batwegereje kubera ko ni regional ni nk'abatagatifu bacu batwegereye cyane kugira ngo tubigireho byinshi mu muco wabo n'uburyo bagiye babaho noneho natwe mu kubihimbaza kugira ngo twumve koko uko tugomba kubyitwara hajya buriya nabo bashyizwe ku rutonde rw'abatagatifu ni urutonde rw'abatagatifu ariko kandi buriya bashyirwaho ku rutonde rw'abatagatifu wenda mu bihe bitandukanye ese hari umuntu ubishinzwe cyangwa ni umupapa uriho icyo gihe ya nteko yamara kwemeza ko naka ari umutagatifu akaba ari we ubishyiraho umukono niko bigenda birumvikana muri kiliziya mu buyobozi hari abagenda babikora abatekinisiye ariko nyine papa niwe ubitangaza ugezweho ubu icyo gihe niwe utangaza nyine ataba naba nk'ubungubu nka papa Yohani Paul wa kabiri mutagatifu ni nawe washyize benshi kuri urwo rutonde rw'abatagatifu akaba ari nawe wagiye noneho anasohoka mu bagiye babikora cyane akajya kubikorera hanze y'i Roma akajya kubikorera navuga kujya kuri tere akajyayo akasanga aho ngaho akabikorera aho ngaho kugira ngo umuze kudufasha gusobanukirwa no kumva neza amagambo amwe n'amwe kwiyambaza kwiyambaza iteka abantu hari ubwo abantu barabyumva bakabivuga gutyo ariko kumva wenda ushobora gusanga ari uko umuntu atumva umuntu ugiye kuruga ashobora gusanga adasobanukirwa icyo bita kwiyambaza ni iki ni ukuvuga ngo impamvu mvuze kwiyambaza umutagatifu runaka nanone ubwo padiri niba biza gushoboka muraza kwifashisha wenda ibyanditswe muri bibiliya mutubwire umuntu wapfuye igihe runaka ego yakoze ibikorwa byiza mu buzima bwe ku isi hanyuma igihe kiza kugera arapfa hanyuma apfuye ashyirwa mu batagatifu bikorwa n'ubundi na kiliziya hanyuma nanone abantu bakavuga bati kandi nanone ku rundi ruhande inzira n'imwe inzira y'ukuri n'ubugingo Yesu Kristo hanyuma abantu bakavuga bati nta mpamvu ko mwabisobanuye yego nabyumvise muvuga mutabantu ntabwo tubasenga ntitugira na gute turabiyambaza yego abantu bakavuga bati ubushobozi bw'umuntu wapfuye mu gihe runaka bwo kugira ngo umunyureho cyangwa se umwiyambaza gufashe kugera hariya ni buri hehe bushingiye murakoze ntabwo uburyo biteye ntabwo ari ukuvuga ngo nibo baduha ibi ngibi ntabwo aribo babiduha kuko ntabwo aribo navuga ntabwo ariyo soko ntabwo ariyo isoko iri ahubwo bo nabo bari muri urwo rugendo ni nk'aho badufungurira robine ufunguye robine se warashyizemo ayo mazi ufungurishije nk'urwo rugero ariko wa muntu ugufungurira wa muntu uzi aho bakora uze aho bayo uko bigenza gutya nawe aradufasha muri uru rugendo aradufasha mu buzima bwacu abatagatifu rero turabiyambaza ni ukuvuga tubareberaho ntabwo tubareberaho uburyo babayeho natwe tukifuza kuba nkabo kuko uburyo babayeho ari intangarugero kandi bwafasha
bwadufasha natwe kugira ngo tugire aho tugera ngira ngo biragenda bisobanuka niba nabyumvise bimeze nka bya bindi muri iyi minsi abantu bavuga role model kavuga ngo umuntu wakoze ibintu bikomeye ku isi cyangwa se muri iki gihugu runaka role model wawe ni nde ni Obama ni Kanaka ni Kanaka ni ngira ngo ni muri ubwo buryo ngira ngo Ernest mu bihe byashize nahoze nsoma igitabo cy'undi mugabo umwe hano w'umunyarwanda yitwa Zefirini we hari ukuntu nanone agaragaza umuhango wa undi wa gakondo ubwo mu Rwanda bita guterekera gasa n'ubugaragaza nawe mu buryo bwo kubagira ba role model cyangwa se kubasaba kuduhakirwa ibintu nk'ibyo niki mwavuga kuri ibyo bintu bade twebwe muri kiriziya ya gatolika ikigaragara nuko ibirebwaho ntabwo ari model ordinaire cyangwa ibintu bisanzwe ahubwo ni cyane cyane n'ukwemera ni ingingo y'ukwemera uburyo ya nyege kuvuga ngo yanambiye imana uburyo yakunze imana uburyo yabanaga n'imana noneho nibyo niyo ngingo ya mbere niyirebwaho cyane ntabwo ari sociologique cyangwa ibikorwa bisanzwe bareberaho ahubwo ni uburyo yabanaga n'imana noneho kubana n'imana kwe bigatuma abana noneho nabandi ba bagenzi bi uwo mubano rero ni we ni imana ni utandukanye na modele tubona ubu ngubu cyangwa abo ngabo dushobora kureberaho ubu ngubu kandi abo tureberaho ubu ngubu ejo bundi ashobora guhinduka niyo mpamvu kugira ngo ushyirwe muri urwo rwego wandikwe mu buryo bwuzuye ntabwo uburi mu uba waritabye imana nyine warangije ubuzima bwa hano ku isi kuko ushobora nangiye uvuga ngo wakwisubiraho ushobora gutezuka reka noneho tugaruke kuri Tereza w'umwana Yezu ageze mu Rwanda ndetse yaranakiriwe ejo bundi ku kibuga cy'indege twose tubona umuhango wo kumwakira cyangwa se ibirori wabonaga hari abantu benshi batandukanye kiriya gikorwa gisobanuye iki ku mukristo gatolika w'umunyarwanda nakoze buriya abatagatifu cyangwa n'abandi bantu dukora ingendo nyobokamana yego dukora ingendo nyobokamana twebwe muri kiriziya bari mu rugendo nyine tukayoboka imana tukareba ahantu kiriziya iba yarateguye ahantu hateganyijwe tukagiye tukiyambaza imana nkuko ubu ngubu nko mu Rwanda tugikibeho bagira urude bagiye Yerusalemu bagira Roma aho ngaho nyine ujyayo none ukayoboka imana mu bundi buryo bwimbitse kubera ko iyo ugiye aho ngaho si ukuvuga ko ariho hari imana ahubwo aho ngaho ugiye ni ukugira ngo noneho ujye muri ambiance reka mbivuge gutyo ujye mu buryo nyabwo bugufasha noneho kuyoboka imana urugendo nyobokamana reka tubifate gutyo ukajya aho uyoboka imana noneho twebwe nk'abakiriza iri mu rugendo turagenda tukajya ahantu hateganyijwe ariko noneho na kiriziya y'abatsinze reka mvuge ko nayikora nk'urugendo nyobokamana ni muvoma inverse nka mutagatifu Tereza w'umwana Yezu we yakoze iyo muvoma inverse noneho aho kugira ngo twebwe tujye irizie tujye mu Bufaransa aba ari we uza kubera ko twebwe nk'uko ubu twese tumubona mu Rwanda turimo kugenda tumubona ntabwo ari nk'uko tugiyeyo ntabwo twagira ubwo bubasha n'ubwo bushobozi we rero yatuvunye amaguru reka mbivuge gutyo mutagatifu Tereza w'umwana Yezu aza mu gihugu cyacu buriya nta n'umwe nayo wenyine mbere hari haje mutagatifu Yohani Bosco washinze umuryango w'abaseriziyane mu Rwanda abantu barawuzi hari haje nanone mbere mutagatifu Margarita Maria Lacocque nawe abantu baramuzi nuwa aba ari mu muryango w'umutima mutagatifu yambaza noneho si nibyo ngibyo gusa twanabivuze ko kiriziya zitirwa abatagatifu abandi dorike bazana aho ngaho muri iyo kiriziya ikindi nuko burya ubuzima bw'abatagatifu nyine bugenda budufasha noneho ubwo rugendo nyabakamana n'ubwo buryo nawe yaje noneho ubwo twa twaramwakiriye mu buryo navuga nk'ubwo umunsi mukuru ubundi ntabwo ariko ntabwo byakorwaga cyane ariko n'undi abatagatifu turagenda na turabana ngira ngo mu kanya gato turaza kwakira ibitekerezo byanyu muraza kutubwira muraza gusobanuza ibyo mwumva mutumva
hanyuma mutange n'ibitekerezo mukurikije uko mubyumva. Ngira ngo n'ubundi hari gahunda yuko umutagatifu Tereza Mwaneza azazenguruka hafi mu gihugu hose, ibyo byose ababizera gaturika bazabibona, n'ubundi n'abatizera ariko ushobora kugira icyo wumva n'ubundi wumva koko gisobanutse cyangwa gifati kuri mu idini runaka ukajya muri ibi byose birashoboka. Niyo mpamvu inyigisho zitandukanye zari, niyo mpamvu hari amadini atandukanye, hano wumva biriya wakumva biriya ukavuga uti hano nyamara ndumva bavuga ibiri by'ukagenda ariko upade ngira ngo mbere yuko twakira ibitekerezo Ernesti mu nyemere noneho tubishyire mu buzima bw'abanyarwanda ubu ngubu tuba mu munsi ku wundi. Tuzi neza ko amadini agira uruhare ahanini mu mibanire ndetse no mu bumwe bwa sosiyete. Uyu muhango cyangwa se iki gikorwa gifite mumaro ki ku mibanire y'abanyarwanda, cyane ko umuryango nyarwanda ari umuryango uri mu bihe byo kubanishwa nyuma yo gusenyuka biturutse kuri Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1990. Murakoze, ni igikorwa gikomeye cyane kwa Mutagatifu Tereza w'Umwana Yezu aje mu Rwanda. Ntabwo ari hazard, ntabwo ari impanuka, ni ibintu aje kutwigisha rwa rukundo nawe rwamurangaga Kiliziya. Twibuke ko uyu Mutagatifu Kiliziya yamugize umurinzi wa misioneri, umurinzi yogeza butumwa ku isi yose, kandi yarabaga ari muri mu kigo cy'abihayimana badasohoka. Agirwa rero umurinzi wabo, nuvuga ngo abogeza butumwa baramwiyambaza kubera ko agaragaza ko rwa rukundo rugomba gusohoka, rugomba kurenga imipaka rukagera kuri bose. Kuba rero aje mu Rwanda ni ukugira ngo yigishe imiryango, yigishe abanyarwanda urukundo. Nicyo tugomba kumwigiraho, tugomba kumwigiraho urukundo, tukamwigiraho ikintu cy'ingenzi gikomeye cyane kugira ngo turusheho kumva neza neza ubuzima bwacu ko tugomba kubuhuza n'ubw'Imana. Ibyo ni byo twabyanditse muri Kinyamateka kuri website yayo, ibintu tugomba kumva, ibintu tugomba kwigira kuri Mutagatifu Tereza w'Umwana Yezu. Twabonye ibintu bigera ku 10, ibintu tugomba kumwigiraho byatuma koko natwe uru rugendo tuzarukuramo inyigisho nyinshi. Tuzi ko uyu Mutagatifu Tereza w'Umwana Yezu ni umutagatifu wagizwe umuhanga wa Kiliziya, nuvuga ngo afite inyigisho nyinshi zikomeye, afite ibintu byinshi twamwigiraho nk'umuhanga wa Kiliziya. Ni umwe mu bantu 33 bari mu bahanga ba Kiliziya kuva uraze no kudusobanura urwo rwego wenda imyota nidukunda kuko narwo ni urundi rwego wenda hari. Ni umwe mu bahanga ba Kiliziya, uva abatagatifu bagiye bigisha byinshi cyane twabigiraho, ni urwo rukundo tumwigiraho, uko guca inzira nyayo, inzira akayira kagufi niko akunda kubyita. Yego, ati nkuko ndi muto nshobora kurarikira ubutagatifu, kwigira mukuru nibishoboka ngomba kwihanganira uko meze n'ingeso zanjye zose, ariko ndifuza gushakashaka uburyo bwo kujya mu ijuru. Twamwigiraho kwifuza gushakashaka kujya mu ijuru, kwicisha bugufi, inzira y'ubusamo igororotse, inzira ngufi, inzira nshyashya, niyo nzira y'urukundo mu tuntu duto duto. Afite inyandiko zitandukanye n'ubundi yagiye agarukamo ko kwezi unyuzemo wumva harimo ikintu cyitwa urukundo rukomeye cyane, wumva ko rufite uburemere mu nyandiko ze. Ari nkavuga ati namaze gusobanukirwa ko urukundo nyakuri rwari undi rwa kivandimwe, rwa rukundo rwirengagiza amakosa y'abandi, kirengagiza amakosa y'abandi, ukumva ko umuntu ari umuntu kejo cyangwa ejo bundi ashobora kwisubira kongera akaba umuntu muzima, kandi mbere usibye no gukora amakosa n'ubundi aracyari wa mwana w'Imana. Niyo mpamvu nk'abanyarwanda agomba kutwigisha kubabarira, agomba kutwigisha kwiyunga. Ubu ngubu nko mu Rwanda muri Kiliziya turi mu rugendo rw'imyaka 3 kugira ngo twitegure neza kumva no kwakira Imana mu mbabazi tugomba kugirirwa mu myaka 25 izabishize tuzirikana Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Muri iyo myaka 25 turi mu rwo rugendo rw'ubwiyunge. Mutagatifu Tereza rero w'Umwana Yezu yatwigisha ubwo bwiyunge, akatwigisha uko kubanirana no kubabarirana. Ni ikintu gikomeye cyane, akigisha imiryango. Twibuke ko uyu mutagatifu ni umwe mu batagatifu benshi
umuryango wa bose ari se na nyina bagizwe batagatifu vubanga abashyizwe mu kuri urwo rwego ruvuga ngo abana batatu kandi n'uyu muryango wabo abana babo yagiye asanga bakuru be asanga bene nyina muri uwo muryango w'abihaye Imana n'uvuga rero ko ni urugendo rukomeye ni urugendo rufasha kugira ngo n'umutagatifu twakwigiraho byinshi yaba ari mu miryango yaba ari mu rubyiruko yaba ari mu batoya kugira ngo koko twumve ubuzima bwacu ko tugomba kubutwara Kanya gatoya turaza kwakira ibitekerezo byanyu badukurikije niba nta kindi ngira ngo twafungura umurongo wa telefone Ernest tukabibutsa abari kuri radio cyane cyane telefone bari buze kuduhamagaraho telefone ni 0785833462 ndaza kongera kwisubiramo mu kanya gatoya kugira ngo buri wese ayandike hanyuma muze kuduha ibitekerezo twagize umwanya wabyo muraza gusobanuza ibyo mutumva turi kubirebana n'ubutagatifu muri kiliziya gatolika kugira ngo umuntu w'umutagatifu bisabwa uburyo bigenda ngira ngo mwabyumvise hasigaye niba hari icyo wabutumva mushobora kuza kuduhamagara mukatubaza mugasobanuza padiri akaza kubasubiza ngira ngo Ernest mu gihe tugitegereje abaduhamagara ubwo byanze bikunze ku buhanga bw'ibyuma baraza kudufasha uza wese turamwakira haruje alo naramutse naramutse neza batista kuri ndi yego batista we Eso nashimye cyane. Nahimbazwe. Eso tano mutumirwa. Yego murakoze. Turabazura mukije. Yego yego. Yero kenshi twabyumvaga nabi. Cyane cyane ko njyewe ndi umwanzi se. Yego. Gusa icyo numvishemo ni uko numvise ko gusenga umuntu. Kenshi twe twaziva ko abasenga. Oya. Ariko kuva mutabasenga mukaba mugendera ku bikorwa byabo mu gihe babaye batwebwe ntabwo twari tubizi yego rero ibyo ngibyo ni byiza ndabishimye kandi nina byiza birakwiye buriya gukopera imico y'umuntu wagize neza murakoze cyane rero namwe muharanire ubwo butagatifu muharanire ubwo butungane kuko ntabwo ari ibyabo ngabo bo hirya kure nkuko abantu bajya bashobora kubyibaza twese twese duhamagara ubwo butungane ubwo butagatifu kandi natwe turi muri iyo mbaga itabarika y'abashobora kuba y'abatagatifu y'abatagatifujwe kuko Kristo yaradupfiriye twese ikiba gisigaye ni ugushyirwa kuri urwo rutonde kiliziya ikora igashyira abantu ku rutonde kugira ngo noneho tujye tuba tumenye ubuzima bwabo mu buryo rusange irakoze hari undi muntu ku murongo wa telefone nawe twamwakira ku by'ubuhanga bw'ibyuma baraza kudufasha bajye babatwoherereza mwaramutse muraho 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 neza ni Yves Kimisagara yego Yves we turakumva iyi miraga ikigano kiza mwatugezagaho yego Yves turakumva Yves turakumva yagiye yadushimiraga ikiganiro kiza murimo mutugezaho hari n'undi muntu ku murongo wa telefone twamwakira yaba nta urahagera turakumva hari alo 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 wi muraho neza yego urakoze nawe dusuhuzaga nawe hari cyangwa se telefone ihise imucikana hari undi n'ubundi ntacyatubuza kumwakira kuko turi mu mwanya w'ibitekerezo n'ibibazo bitandukanye turaza gukomeza kwakira ibitekerezo byanyu twagize umwanya wabyo murasobanuza murabaza ibyo mwumva mudasobanukiwe hari umuvandimwe wa DPR mu muri DPR avuze uti nta twabyumvaga nabi koko dusanze ibintu bimeze gutya ngira ngo alo alo wi Muraho neza. Aramutse. Aramutse neza. Yego. Ngiye ikintu nabazaga. Yego. Nabazaga kuri ari amashusho aba mu gikizi y'agatsiriko. Murakoze. Urayabaza urayabaza wiki? Urayabaza hiki? Urabaza igisobanuro se cyangwa
nasaba ko mu bisobanurire. Bagusobanurire iki n'amashusho? Murakoze reka tubasobanurire muri make cyane. Amashusho nk'uko nigeze kubivugaho ni ibimenyetso mfasha kwemera, ni ibimenyetso bidufasha kugira ngo tubashe gukuza ukwemera kwacu. Nk'uko n'ubundi umunyeshuri wese iyo yiga amenya uburyo akaraga yafata akantu agashyiraho kandi hejuru akavuga ngo ni i. Nayo mashusho rero ni icyo ngicyo dufasha. Iyo tubonye ishusho iyi n'iyi turavuga tuti iri yitwigishije iki n'iki, noneho tukaba twafata neza inyigisho kuko ni imfashanyigisho, ni imfasha kwemera. Muri Kiliziya Gatolika rero ndetse burya n'abandi barabifite n'uko batabikoresha kuko twe tubyumva. Ariko nta muntu uwo ari wese akoresha ibimenyetso. Niyo tuvuga ni ibimenyetso dukoresha, ibyo bimenyetso biradufasha. Waramutse yagiye ngira ngo padiri uraza ibi bintu byitwa amashusho uraza kubitindaho cyane abantu babyumve kuko kubera ko urabona altari hari aha hari umusaraba hari amashusho hari iki ku nkuta kuri akuntu abantu binjira mu kiliziya ugere imbere kuri altari ukunama ngo kukimwunamira ishusho kukimwunamira ngira ngo aho ngaho ni ushanye abantu uraniwe niho ntekereza yashakaga kugaruka ayo mashusho n'ubundi bikajya muri yanzira uraza kubigaruka nko kugize kubigaruka bavuga batari amashusho niyo musenga ngira ngo naho ngaho yashaka gakuganisha. Turacyabakira ku murongo wa telefone muraduhamagara nkuko Ernest yaza bibabwira. Alo. Alo. Wi. Mwaramutse. Mwaramutse neza. Gilbert w'imwiri. Yego Gilbert. Ubundi buriya abantu bose bakabaye abatagatifu ubundi yaba byiza. Byose ni twese duhamagara ubwo butagatifu kuko niyo mpamvu Kristo yaducunguye. Ariko burya haba hari ibintu bigomba kwifashishwa, hari inama tugomba kugirirwa kugira ngo tubashe kugera kuri ubwo butagatifu. Ntabwo nabashije kuzibabwira zose ariko zirahari. Iya mbere ni ukudahuzagurika mu kwemera, iya kabiri ni ukugira kubaho neza ya migenzo nterahirwe dusanga mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa gatanu. Iyindi ni uguhora urangwa n'urukundo kandi ukarushyira mu bikorwa, ukarangwa n'ubwicishe bugufi, ukarangwa n'ibyishimo, ugahugukira kwamamaza no kuvuga inkuru nziza. Gilbert, komeza igitekerezo cyawe rero. Ikibazo nabazaga, uwo mutagatifu yaba yarize amashuri angahe kugira ngo abashe kugera kuri ibyo bintu, cyangwa se yaba yari afite ubutunzi bungana iki? Murakoze cyane. Ni ikibazo cyiza cyane rwose. Ni ikibazo cyiza cyane gikomeye. Kugira ngo ube umutagatifu ntabwo bisaba amashuri, ntibisaba ari n'indirimbo ibivuga ngo ntibisaba amashuri. Kugira ngo ube umutagatifu bisaba, nibyo nari nangiye kubabwira, bisaba urukundo, bisaba kumenya kwinjira muri ya migenzo nterahirwe. Imwe dusanga ivanje ya Matayo umutwe wa gatanu, hahirwa abakene ku mutima, hahirwa hahirwa. Bisaba kurangwa n'ibyishimo. Ntabwo kugira ibyishimo bisaba kuba ufite amashuri aya n'aya, ufite ibi n'ibi. Kuko nko mu myaka 24 yamaze, agize imyaka 15 yinjiye mu rugo rw'abihayimana bifungirana. Mwumva ko nta nubwo basohoka ngo bajye kwiga university, ntibasohoka ngo bajye he, byose babikorera mu rugo iwabo. Muri iyo myaka 15 urumva ko n'amashuri ntaho yari kuba yakagejeje imyaka 15 abakiri umwana mutoya. Yego. Ni ukuvuga rero ntabwo bigomera amashuri, ntibigomera iki, nubwo bwose yashyizwe mu ba docteur de l'église bo bahara ngo padre wahita unafatiraho udusobanurira urwego rwitwa ba docteur de l'église cyangwa se abarimu ba kiliziya Gatolika ni bantu ki bashyirwamo bate abarimu ba kiliziya? Nubwo buzima bareba noneho bakareba imibereho yabo yaranditse cyangwa ataranditse, bakavuga bati uyu muntu ubuzima bwe inyigisho ze ziratwigisha kurusha cyangwa zitwigisha kumenya Kristo ku buryo bwimbitse. Aba rero docteur de l'église nk'umwana mutoya wahagurutse akagenda akajya kwa papa akajya kumusaba ati ndashaka kuba wiyeguriye Imana afite imyaka 15. Ni igitangazo gikomeye cyane, ndetse n'ibindi bikorwa n'inyandiko yagiye yandika vitale manuscrit, uyandikisha intoki muri iryo sengesho za meditation. Nuva isengesho bakoraga akagira utuntu yandika duto cyane dukeya, ariko
ibyo ngibyo nibyo bituma aba docteur aba mwarimu wakiriza uko ahugura benshi muri kiriziya ngirango birushijeho gusobanuka. Ernest wa Mugani turacyabakira ku murongo wa telefone, hari umuntu kubanga bw'ibyuma baramurekura hanyuma twumve igitekerezo cye, twumve ikibazo cye cyangwa se n'inyunganizi cyangwa se n'ibyo asobanuza n'ibitabo ibyo n'ubundi turakomeza tuganire kugeza ku ndunduro y'ikiganiro. Ernest, telefone ni 0785 83 4 6 2 ngira ngo ibitekerezo byanyu naho biza kunyura haba badukurikiye kuri televiziyo naho badukurikiye kuri Bisango Star. Padiri nibyo nagiraga ngo mushimangiye wa muntu nubwo mwamusubije numvise bitagahagije kuvuga ngo yagarutse kuri cyakindi nubundi cy'amashusho mwabisobanuye yego n'imfashanyigisho nkuko mubivuga n'imfashanyigisho kumwe urugero urumuntu ufite umubyeyi wawe urugero wapfuye ugasigarana ifoto ye ntekereza ko ari muri iyo nzira bigendamo niba ntibeshya nagira ngo mwongere mubishimangire mugaruke ku gisobanuro cy'ayo mashusho mwabivuze hari ku buryo numvise gutimbitse cyane. Murakoze. Buriya amashusho aratandukanye, amashusho ni menshi ariko buri shusho yose ifite icyo yigisha, buri kimenyetso cyacyo cyose cyo gifite ibyo cyigisha n'icyo kivuga. Niyo mpamvu burya kugira ngo tubyumve neza nuko twajya dufata ikintu kiniki muri kiriziya. Ibintu by'ingenzi bibamo nabyo bidufasha kuyoboka Imana ngo nyine ni yaritari nibi n'imitako yayo n'izo nkuta n'imitako ibaho ku nkuta yari kiriziya nyine yubatse n'ibyo ibyo byose rero buri kintu cyose gifite umwanya wacyo mu kwigisha kandi kigira n'igihe cyaje cyo kwigisha bivuga ngo mu kiriziya shyiramo nk'inzira nk'amashusho y'inzira y'umusaraba mu gihe twitegura Pasika aratwigisha cyane kuko iyo dusenga tugenda dukora iyo nzira dusenga twifatanyije na Yesu Kristo muri rwa rugendo yakoze muri kiriziya hari ibimenyetso byinshi bikoreshwa ibyo byose rero ni ukugira ngo bidufashe kumva neza icyo kizi twigisha kumva neza ikimana dushakaho ngira ngo biragenda bisobanuka. Padiri turabihuza n'ubundi na rya tegeko mwige mwabikomojeho byose iteka ariko biraza kugenda ariko ndumva byanasobanutse. Reka nze turebe kuri uyu mutagatifu katwakira umuntu niba tugarutse yego Batista hari ahantu abo hantu bumvise neza urabona imbere iyo harya kuri aritari haba hari umutara yego nandi mafi yego barabidusobanurira tubwira yuko umuntu ababona ko ari ibimenyetso bitugaragariza uburyo bibayeho mbega yego none kuki umuntu ahajya tukabona arunamye ni murakoze cyane icyo kibazo rwose twagisubiza. Imico iratandukanye wenda sinzi banze yavuye ku murongo ariko turabasubiza imico ibitandukanye nk'ubungubu nk'urugero mfashe nk'umuco mu Bugande iyo turiyo iyo twasuye icyo gihugu ubona nk'ababyeyi baho ukuntu basuhuza abagabo bo rwose bajya hasi ni imico rero itandukanye mubona nkatwe nk'abanyarwanda iyo tugiye gusuhuza ukuntu amaboko tubigenza iyo ni imico itandukanye mubona iyo mico rero itandukanye nuvuga ngo iyo tugeze ku muntu dushaka guha icyubahiro turunama duca bugufi ni cya kimenyetso nyine cyo kwicisha bugufi cyo kumva ko twunze ubumwe noneho ntabwo kunama ari we twunamiye ahubwo twunamiye nyiri ukumushyiramo ubumuntu kuko twaremwe mu ishusho y'Imana. Padiri aho hantu hatinde cyane byumvikane waturutse ahantu hose uraza ugeze imbere y'iyo shusho urunama ishusho iri kuri aritari umuntu ubibona nanjye nigeze najyaga mbibaza ariko naje kubisobanukirwa umuntu ubibonye akavuga ati kuki unamiye ishusho ku rundi ruhande nanjye nkakubaza nti weho wenda urugero kuki ushobora kuza ukajya imbere y'igikuta ugapfukama imbere haba hari igikuta byanze bikunze nanjye nakubwira ko upfukamiye igikuta ni urugero ntanze aha ngaho niho nagiraga ngo mutinde umuntu uyu nguyu yabibazaga
navuga kucugera ishusho imbere y'ishusho ukunama hari ishusho hari none nundi muntu uri mu mutima wawe utekereza ubwo na Yesu Kristo cyangwa se ni Imana atari iyo shusho iraho ngo nibyo ngira ngo nibyo abantu babyumve niko bimeze buriya ntabwo icyo tureba angaha amaso yacu areba hirya y'ibyo yibigaragara amaso yacu areba hirya y'ibigaragara icyo ngo cyera nicyo kimenyetso nicyo kigaragaza ko umuntu koko afite ubwenge atekereza kandi hirya y'ibigaragara ni ya sura y'Imana yaturemanye kuko twaremwe mu ishusho y'Imana kandi iyo shusho y'Imana niyo mpamvu umuntu tumuha agaciro tumuha icyubahiro ntabwo rero iyo shusho wa muntu duha icyubahiro burya abantu bibwira ko umuntu apfa ntabwo umuntu apfa ngo agende buheriheri nubwo abantu bashobora kuvuga ngo ngo yapfuye biba birangiye oya uwo birangira ni umuntu utari uwawe reka mbivuge gutyo ariko abantu bose nabacu abantu bose turi kutwunze ubumwe yapfuye abahinduye page y'ubuzima tuba tukiri kumwe rwose ntabwo nta muntu wanyemeza ko umuntu wanjye yabapfuye ngo birarangije ngo wasiba mwaho ngaho ntabwo bishoboka niyo mpamvu rero nabo ngabo abana ba Kiliziya na abana ba Kiliziya noneho Kiliziya ikabaha n'icyo cyubahiro twebwe twaba turi bande tutaye icyubahiro uwo Kiliziya yahaye icyubahiro padiri ntabwo ndi kumva neza ibisobanuro bitari guhita biza ku buryo nanjye numva koko kuko zaho umuntu agomba gukora no kuvuga ngo ngenda unkurikije uko na uko buryo bivuga ndabyumva ariko si ibisobanuro mutanze ndumva bitapfa kunyura uriya muturage niba yanyuzwe nabwo byaba ari byiza urugero ravuga ati uraje uturutse hantu hose uraje ugeze imbere y'ishusho urapfukamye iki ngiki ndashaka kugira ngo nese ni upfukamye ishusho cyangwa upfukamiye icyo iyo shusho ishushanya cyangwa ubu iyo shusho ishushanya urugero ushobora kuba uri mu idini rya ryo ryose aho uko biri kose habenshi barapfukama benshi barapfukamye bagiye gusenga hari ushobora gupfukama imbere ya pasteur ese mu byukuri upfukamye pasteur cyangwa padiri cyangwa nde cyangwa upfukamiye Yesu cyangwa Yesu cyangwa Imana ngira ngo nibyo uratandukanye shusho nakoze ntabwo iyo ntabwo imbere y'amashusho muri ntabwo tunapfukama ni inclination no kuvuga ngo ni uguca bugufi ni ukunama buhoro ni ikimenyetso tuba dutanze cyuko uwo muntu tumuhaye icyo cyubahiro duciye bugufi imbere ye kuko tudahuje ubwema reka mbivuge gutyo ari mu rundi araturenze noneho tukamushimira niko kumushimira ntabwo rero tumupfukamira ahubwo turunama tugaca bugufi wenda mu buryo butandukanye ariko ntabwo tuba tumusenze nta nubwo twe tuba tumuhaye icyubahiro kugira ngo icyo cyubahiro tumuhaye nubwo icyubahiro cyose ari cy'Imana ariko Imana ica muri abo bantu bose none icyubahiro dutanga duha abantu kiba kigenewe Imana ngira ngo wenda turaza nibidukunda no kugaruka ku bigendanye na bimwe mu bimenyetso bikorwa muri Kiliziya Gatolika tubona hari nk'intoki ebyiri gukoresha intoki ebyiri nk'ikimenyetso cy'umusaraba n'abapadiri bakunze kubikora padiri kuki hazaho intoki ebyiri ndumva ari ni birebire cyane ntabwo mu minota mu gihe gito dufite twabirangiza wenda tuzabishakira ikindi gihe tubijyemo ubu ngubu mumva ko twavuze ibintu byinshi ku buryo noneho twafata icyiciro iki n'iki ku buryo ingingo zose tuzinjiramo neza ubu ngubu navuga ko byari nko kugira ngo tubatere amatsiko tubereke ibyo ari byo ibimenyetso muri Kiliziya ni byinshi n'ibisobanuro byabyo biratandukanye kandi ni byinshi niyo mpamvu tugomba kubyumva no kwakira ibyo Kiliziya bitwigisha niyo mpamvu tuvuga n'isengesho ryo kwemera isengesho ryo kwemera nyine twemera ibyo Kiliziya Gatolika yemera kandi yigisha ntabwo ishobora kutuyobya kuko nayo idashobora kuyoba yego nibyo hari abandi bantu ku murongo wa telefone turakomeza tubakire ari nako padiri akomeza kutuganiriza ku bigendanye n'ubutagatifu canonization cyangwa se by'umwihariko na Tereza Rwanda alo icyo nshaka kubaza uwo muvandimwe yego Yesu Kristo ajya kugenda aravuze ngo ntabwo nifuzaga kuba ntabasiga sinifuzaga kuba natandukana namwe ariko mbasigiye umwuka wera yego ni ukuvuga rero ngo njyewe hano ntarimo kumva neza niba ugeze kuri aritari imbere yawe hari umusaraba yego
nanabyumvise pe numvise neza ko ari bimenyetso bigaragaza uburyo Yesu yabambwe ndabyumva yego ariko ntago bivuze kwetu Kristo yarabisobanura navuze ngo ndagiye ngiye kubategurira kugira ngo aho ngiye namwe muzabinyo yego ariko simbasize mwenyine mbasigiye ubufasha bwo mwuka wera yego aho irashushe abariho mwuka wera oya ntabwo ari ibyo ntabwo ari ibyo ntabwo iyo shusho ariyo mwuka wera kuko imana mu butatu butagatifu mu bapersona batatu imana data umwana na roho mutagatifu bose bunze ubumwe kandi baradufasha buri wese mu butumwa afite ni ukuvuga ngo kuba Yesu Kristo mu rugendo yakoze aza kuducungura hano ku isi yigira umuntu yaradufashije araducungura noneho ajya mu ijuru atwohereza roho mutagatifu kandi numwe muri ba bapersona nyine numwe muri ba bandi badufasha kugira ngo tumenye ibyo Kristo yatwigishije uranyuzwe roho mutagatifu rero agenda dufasha muri urwo rugendo muri ubwo butumwa kugira ngo tubashe kuyoboka neza koko Imana uranyuzwe hello hello wi nundi wuri gushyashya wi Mwaoneza kumva. Hello? Hello. Wi oui, turakumva. Aha nitwa Janvier. Yego Janvier. Ndagira ngo ndandi gitekerezo kuri umuntu wavuze ngo abakristo bageze imbere y'umusaraba bapfukama kare bapfukamira. Yego. Nge ntabwo ariko mbyumva. Yego murakoze. Iyo umuntu ageze imbere y'umusaraba agapfukama. Ukuri se gusara bapfukanyije yego ni nk'uko umuntu yaba afite ifoto y'umuntu wari wapfuye yayireba ikamwibutsa wa muntu we akarira yego ndabyumva kimwe na ukuri ntabwo abaririye ya foto yego ahubwo abaririye wa muntu yibutse yibukijwe na ya foto yego ubwo ngo niba igeze n'imbere y'umusaraba ukawubona ukibuka urupfu Yesu yapfuye ikajyaho bigukora yego uracisha bugufi wibuke uko yapfuye ucishe bugufi ni nka wa muntu wawe wibutse na Yesu rero uravuga uti yarapfuye ni njye yapfiriye yego niba wumva ko hari ikintu bigukozeho hari naho bigufashe urapfukama urani cyangwa se wibuke rwa pfeze yapfuye wicishe bugufi yego mu by'ukuri ntabwo wabivuze ngo niba musaraba upfukamije yego murakoze cyane ni ukwibutsa Yesu uko yawambwe uko yapfuye yego njye ni uko mbyumva ntabwo mu by'ukuri umuntu aba apfukamiye umusaraba ahubwo umusaraba ni urwibutso rw'uko Yesu yapfuye na ntabwo ari ukuvuga ngo wenda niba iri imbere y'umusaraba yego murakoze nibyo navugaga yuko ibigaragara bitwereka hirya y'ibitagaragara yego ngira ngo ibyo niko tubyemera kandi niko tugomba kubyakira yego zira ngo ni Janvier ni igitekerezo cye binete 2021 bisigaje abantu nka babiri yego katwakira ubu alo yego Batista nyarutse turakumva Batista aragiye ariko aze kugaruka dukunda abagaruka nta wamubuza kugaruka mu gihe umuntu yaje hano mwaramutse mwaramutse neza eh ni rucacibu ngo ku kamonyi ngo rucacibu ariko jewe navukiye gatagara hafi ya televiziyo yego jewe ndetse nkaje no mu timu no mu bisi ariko nange ndagaruka kuri ari ya mafoto cy'amashusho yego erimenti yari amashusho kera bayifashishaga batubwira yuko twari abana yego yuko bose wanakubagana iriya shusho buriya ngo ubuhemukiye Yesu ariko noneho uko twagiye dukura twaje kugenda tubivumbura kari shusho yego noneho ariko kera urumva batwigisaga turi abana tukagomba kubahana iriya shusho rwose yego wajya ugiye gusenga ukabanza ukagera ugakora ku kimenyetso cy'umusaraba ukaba uzi ko uri imbere ya Yesu neza yego ariko noneho tugiye kugenda dukura andi madini wanyura nk'ahantu bari kwigisha bakakubwira tumva kupfukamira igishushanyo icyo ari cyo cyose kibazwe ni icyaha ubwo ni ukwizera ibishushanyo by'ibibumbano nibyo rwose ugomba kwikubita imbere yabyo ati biriya ni ubuyobe urumva ibintu wenda ni imfatanyigisho mu by'ukuri ariko bigasa nk'aho iryo dini irimo rikubita imbere y'igishushanyo baragufata nk'aho uri umwana utarajijuka
ninako bana tubiraga n'ubundi sete koko kumaze kumenya ubwenge kigombano cyakumarira iki ko kitavuga kitagira n'umumaro bakanaduha urugero umugabo agiye kubicuruza akavuga ati wakavuga ati iki kibumbano ni kiza ariko nta mumaro ni kivuga ni kinumva atugwa muri uwo gataruye none bakatwifashisha kudukura mu idini twari turimo batuzana muryango ese koko urumva bo batadufata nk'abana kandi tumaze kuba bakuru tumaze kwifindurira imbere n'iriya shusho icyo yaba imaze bayitinyitaga turi abana duca kibungo ndakumva hari uravuga uti ishusho no kuvuga ngo padiri yabisobanuye hari n'umuvandimwe umaze kubisobanura gupfuka mahari yabirasaba hari cyakindi njya numva abantu bavuga ngo gupfukamesha amavi y'umutima yari yapfukamye ntago ubikibona iyo shusho nk'ishusho cyambere ugomba kupfukamye urugero muri wumva koko kupfukamye Yesu cyangwa Imana naho ngaho numva biganisha ngira ngo ibyo urwo rugero atanze rwo kuvuga ngo ishushira kureba hari abana barindishaga ugafata ababyeyi bagafata ishusho y'umubyeyi urugero bakayisiga mu cyumba kirimo amasukari kwa kundi foto wakataga ukabonera kure mwana ntakore ku isukari kuko abagazi ko samureba utwo ngo twa n'utwo twagiye cyane ibyo nanjye ndabyemera gutya yego yego jira ari cyaragiye kumva yego ari ngiye kukubaza nti ngushije aho ngaho n'ubundi uvuze wowe ubyemera ute uhagaze he kuri iyo ngingo igendanye n'iyo umwana tera nyiri umwana nemera gakiri ya shusho rwose hari icyo inyigishije ariko maze kubona yuko maze gukura naze gutanga yuko ari abiri anabyemera mukuri ngomba kujya mu rusengero nikara nkategereza umwigisha icyo yigisha nkagira ikinyabupfura mu rusengero ariko ishusho yo nta kintu bumaze gukura ntabwo wambwira ngo hari ikinyigisha ahubwo ubwo naba ndi kureba ifoto kandi ibyo pasitera byigisha cyangwa padiri ari kwigisha ari byo naha agaciro cyane n'ibyo ubwiye nkaho ari byo mpa agaciro by'ifoto sinyizita murakoze cyane ntabwo amashusho cyangwa amafoto agomba kuturangaza mu nyigisho kuko inyigisho niyo yibanze kandi uwigisha nawe akoresha ayo mashusho akoresha ayo mafoto niyo mpamvu ibyo izo mfashanyigisho ntabwo arizo zitwigisha ahubwo twigishwa n'inyigisho nyine ntabwo rero ibyo bigomba kuturangaza nta nubwo tugomba kuvuga ngo twarakuze byo kutamenya inyigisho byo kutakira uko twagiye twigishwa kuko inyigisho zose zihora n'inshyashya umuntu ahora ari umwana imbere y'Imana niyo mpamvu duhora twigishwa buri gihe none nk'ubu ngubu nk'urugero tuba twarabwiwe byinshi ariko kubisubiramo birongera bikadufasha kandi bigafasha muntu niyo mpamvu rero inyigisho mu buryo ubwo aribwo bwose dushobora kwigisha dukoresheje amajwi dushobora gukoresha inyandiko tukandika za nyuguti zose dushobora gukoresha n'ibimenyetso ibyo byose rero birigisha icyo tugamije twese ni ukwigisha yaba ari pasiteri waba wigisha yaba ari padiri yaba ari undi wundi uburyo ubwo aribwo bwose akoresha tugomba kureba finalite ibigamije iki no kugira ngo abantu bayoboke imana yego umuntu umwe alo mbishari wari uje ariko ngira ngo turakire umuntu umwe ariko kumwakira birasaba gukubita abangura kugira ngo tuze guha umwanya padiri abashe kugira ubutumwa atanga ndetse n'abashe kubwira abakristo gatolika by'umwihariko uko bagomba wenda kwitwara muri iyi gahunda itwimirije imbere mu minsi iri imbere nyine yuko uku gusurwa na Tereza w'umwana Yezu ngira ngo Ernest niko twabigenza yego yaje alo Hello? Oui. Hello, mwaramutse neza. Hello. Oui, turakumva neza cyane. Eh, none ndetse nabazaga. Yego. Ngute. Uravunana kabisa kukumva nyarutsa. Kumenze ko twabikoraga kera byo gupfukamira ibishushanyo ntabwo tubipfukamira ntabwo byigeze biba niko padiri yavuze ahubwo kera ubwo mwamwari mu buyobe kuko ntabwo tubipfukamira niyo mpamvu mugomba kumva icyo ikiriziya yigisha ku byerekeranye n'amashusho wenda icyo kiganiro tuzongera tukigarukeho cyane ubu twavuga ku butungane n'ubutagatifu twese duhamagara ubwo butagatifu kandi ubutagatifu inzira twacamo nuko kwigishwa kandi twigishwa mu buryo ubwo aribwo bwose dukoresheje amajwi yacu dukoresheje inyandiko dukoresheje ibimenyetso byose biratwigisha kandi kibanze nuko byatugeza ku butagatifu
yanagiye ngira ngo turagana ku musozo haramutse hari undi muntu umwe jire umwe wihuta utanga igitekerezo kitaza gufata amasogonda 48 turaza kumwakira niba ntawe turafata akanya gato n'ubundi duhereze padiri padiri wenda nagira ngo umutubwire bavuze muti allo allo we ni turakumva neza yagiye ntabwo bikunze sinzi ikibazo kiri ku murongo wa telefone gusa padiri ngira ngo mwebe no kumufite n'ubundi byinshi byo kubwira no gusobanurira abantu kugira ngo abashe kumva hanyuma tugeze no ku musozo w'ikiganiro padiri wenda mbere yo gusoza no gutanga ubutumwa ku bakristu n'abanyarwanda muri rusange mwatubwiye ko hari nari biriya bisigazwe haba harimo bikoresha umuntu yagiye akoresha nk'umwe hano nko kuri Tereza umwana Yezu twavuga harimo hani nk'iki murakoze ni byasigaye bitagatifu bagenda bagira icyo bazana ntabwo ari ngombwa kumenya ngo niki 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 kuko ikibanze ni umutagatifu ni ubuzima bwe kandi turiga turigishwa tukigishwa ubuzima bwe urwo rukundo harimo rero agenda iki gihugu cyacu ubwo rugendo nyobokamana we akorera mu gihugu cyacu yazamara iminsi irenga 45 kwezi n'igice ubundaje mu gihugu cy'u Burundi avuye hirya no hino amaze kugera ahantu harenze 76 agenda rero n'abakora urwo rugendo nyobokamana nk'uko natwe dukora ingendo nyobokamana ndahamya rero kandi ndashishikariza abanyarwanda kumwakira neza nk'uko n'abepiskopi bacu batwandikira Rwanda ko badushishikariza kuzakira neza izo nyigisho ubu uyu munsi barava muri Kigali bajye ikibungo mu kanya tuvuye mu misa yari yakiriwe muri paruwase ya Kacyiru ni byiza rero nk'abakristo bagomba guhugukira izo nyigisho kuko kutiga kutamenya ibyanditswe bitagatifu mutagatifu Jeronimo Jerome niwe wajyaga bivuga no kunyagwa zigahera no kutamenya Yesu Kristo kandi kumenya Yesu Kristo tumumenyera mu nyigisho tumumenyera muri byemenyetso byose tugenda duhura nabyo bitwigisha ndashishikariza rero abanyarwanda shishikariza abakurikira abadukurikira kumva neza inyigisho bakanazisoma kuko biba byaragiye byandikwa henshi byaragiye bivugwa henshi kandi bakumva uwo bakamenya ubigisha kuko niba ari kiriziya ibigisha kiziya ifite uburyo yigishamo bagomba kuyikurikira bakayikurikiza bagasoma inyandiko zemewe za kiriziya zibafasha bibiliya ntagatifu byose tuvuga biri muri bibiliya ntagatifu twabivuze wenda ntabwo twarambuye imirongo ku mirongo ariko byanditswemo byinshi mu mateka ya kiriziya kiriziya yigisha hirya no hino mu bitabo hirya no hino tuba twaragiye twandika kugira ngo duhugurire abantu ubu udushaka kumenya ubuzima bwa mutagatifu Tereza w'umwana Yesu hari igitabo kitwa ibanga ry'ubuzima abo ngabo barimo kudufasha bafite ibyo bitabo byose ibanga ry'ubuzima n'inyandiko Tereza yiyandikiye ubwe mu mibereho ye n'igitabo gifite page 340 numva rero ko ushaka kumenya ubuzima bw'uyu mutagatifu neza wabumenye nanjye hari n'igitabo nanditse mvuga ku batagatifu nayo navuze ku batagatifu batoya abato nabo batagatifu babaye batagatifu bari munsi y'imyaka 30 kuko na Tereza w'umwana Yesu yari munsi iyo myaka nawe rero namuvuzeho bihagije niyo mpamvu rero tujye dusoma dusomeshe kandi gukurikira ibiganiro nk'ibi ngibi no mu binyamakuru bya Kiliziya turabivuga itangazamakuru rya Kiliziya Radio Maria kinyamateka n'izindi nyandiko tuba twaragiye tubibabwira tubyigisha mujye muhugukirwa n'inyigisho dutanga ntimugasibe ibyo mwemerewe kandi byanyu mwemere kwigishwa bityo muzagera aho mugera kandi icy'ingenzi ni uko duharanira kuba batagatifu kugira ngo tuba batagatifu tugomba kudahuzagurika mu kwemera tukamenya gutanga igisubizo cy'ukwemera kwacu tugomba kurangwa no kurangwa n'urukundo no kwicisha bugufi tukarangwa n'ibyishimo tukarangwa n'isengesho tukarangwa no gutsinda no kwitsinda urwo tugakora urwo rugamba rwo kugira ngo tugere ku butungane
Murakoze cyane Padiri, tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu. Twagarukaga ku birebana n'ibisabwa kugira ngo umuntu abo umutagatifu cyangwa se kubutagatifu muri rusange muri Kiliziya Gatolika, by'umwihariko twibanda kuri Tereza w'umwana Yezu cyangwa se Sainte Thérèse de Lisieux. Ngira ngo twavuze byinshi, abasobanuje, hari abo umurongo wa telefone utakundiye. Mwese mwakoze cyane, byanze bikunze. Hari abagize icyo bakuramo, ibyo bibazaga bamwe babyumvise, abatasobanukiwe. Tuzakomeza kugenda dukorana n'ubundi na Padiri cyangwa se na Kiliziya Gatolika, kugira ngo n'ubundi bidasobanutse birusheho gusobanuka, abantu babashe kubyumva cyangwa se bagire n'ibindi bagenda bunguka. Tugeze ku musozo, je ngira ngo twashimire umutumirwa wacu, hanyuma tugasoza ikiganiro. Murakoze rero. Ngira ngo Padiri yadusengera gatoya mu masogonda, hanyuma tugasoza ikiganiro. Murakoze. Nta n'ubundi twagomba kurangiza n'isengesho, kuko nk'abakristo isengesho niwe murongo, nicyo niryo jwi tugira byo kuganira n'Imana. Turasenga rero mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Isengesho ryo kwemera. Imana yanjye, nemere ibyo Kiliziya Gatolika yemera kandi yigisha, uko yabwiwe tabasha kubera no kutuyobya. Amen. Nyagasani Yesu nabane namwe, ushobora byose nabaha umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Murakoze rero, ibihe byiza. Reka rero tubashimire mwese twari tubanye muri iki kiganiro. Dushimire Padiri Leo de Gare Nigena wadufashije muri iki kiganiro. Ikiganiro biravugwa cyo nakagaruka ku munsi w'ejo, aho tuzaba turi kusanganya amatsiko yindi tuzaba twabahitiyemo shyashya. Hagati aho mukomeze mu gihe n'ibiganiro Isango TV.